yafashe umwana akamushyira mu ishuri ujya mwagaruka bamwanze ahubwo bamukunze amushyira mu ishuri kugira ngo abe umunyabwenge amushyira mu ishuri azaba umuntu ukomeye nawe akomeza wihangane iryo shuri ry'ibibazo ahubwo uharanire gutsinda ayo masomo wabisanzemo imana ariyo mubyeyi wawe ntabwo izaguterera igihe itaraza kugutaba izajya yoroshya umusoro kugira ngo abanzi bawe batakwishyira hejuru nyamara njyewe ndatumva irindi yo gutabarwa ndakugira inama njyewe muri iryo shuri aganiriza ngo niba muri iryo shuri umunyeshuri urangiza kwiga atakubise inkoni ututuka gusenga imana niza zikagutabara kandi ukaguha n'ibihembo kuko wihanganye ndakugira inama njyewe muri iryo shuri aganiriza ngo niba muri iryo shuri umunyeshuri urangiza kwiga atakubise inkoni ututuka gusenga imana niza zikagutabara kandi ukaguha n'ibihembo kuko wihanganye simubayemo nawe kubereye mu ishuri dore wabaye n'ikibaho abandi bigiraho umugabo w'ishati burya yakubera ishuri umwana w'ibyari nawe akakubera ishuri ariko imana ijya yemera byose kugeraho imana yacu yarirahiriye naho yababaza umuntu ntiyamubabaza iteka kandi ntizigera ireka umukiranutsi wawe nyamara njyewe ndimo ndumva irindi yo gutabarwa abantu bareke kurira gutabarwa kurabonetse abantu bareke kurira gutabarwa kurabonetse ababyeyi bareke kurira gutabarwa kurabonetse abantu bareke kurira gutabarwa kurabonetse abantu bareke kurira gutabarwa kurabonetse abantu bareke